gakondo ndayikunda ndetse cyane ariko sinzi kuririmba sinzi kubyina ariko nkizihirwa cyane kurongoza umwishywa byari mu gusaba no gukwa iyo umukobwa yasohokaga iyo abonanye n'umugabo arava agiye bareba mu ntege zabo bashatse ko abo bafite bashatse abagabo bakunda kureba mu ntege z'abagore babandi mujye mureba mu ntege zabo mwashatse. Yes, twongeye kugaruka kuri Tuti Jojo TV nkuko mumaze kugenda mu bimenyera ndacyari Joseline tumukunde uko duhora tubana n'ubundi cyangwa se dukorana twumvana ibiganiro ndetse twumva abatumirwa bacu niko twongeye kugaruka iracyari Imagination Nature Studio niho dukorera mumaze kugenda mu bimenyera aho tubabwira ko tubafitiye amafoto meza y'akataraboneka tukabarema tukabagira ibitangaza ndetse kandi ubukwe bwanyu turushaho kubagira bwiza tukabagira tutuma mutazibagirwa kuko amafoto meza amavideo meza atuma nyine mutazibagirwa ibyabaye ku munsi ubukwe bwanyu anniversaire turayafotora mwaba mwadutumira mu birori byanyu cyangwa se mukaba mwaza hano muri studio naho twabafotora yewe n'ibindi birori byose byabana byabindi abantu batifuza ko bibaho ariko nyine kuko turi ku isi tuba tugomba guhura nabyo tuza kubafata amashusho ndetse n'amafoto. Ni Tuti Jojo TV Joseline tumukunde cyangwa se Jojo nkuko mumaze kubimenyera duhora dufite abatumirwa duhora dufite udushya duhora dufite ibyo kubwira abanyarwanda twe ntago tujya tubibura hanyuma rero uyu munsi tubafitiye umutumirwa ngiye kubereka mu kanya ariko mbere kugira ngo mbabwire umutumirwa dufite reka mbanze mbabwire bimwe mu byo tuza kugenda tumubaza cyangwa se tuzamushakiraho. Nujya gushaka umuntu udekora ni uzashaka nujya kuri YouTube ugashaka Imbumbe TV ni uzasangaho ndetse kandi nujya mu bitaramo bya gakondo uzamuhasanga yizihirwa cyane nkuko mumaze kumenyera rero tubana n'abakunzi ba gakondo tukabana n'ababikora nk'umwuga kuri uyu munsi tubazaniye undi muri iyi shusho iteye n'ubwa mbere kuri Tuti Jojo TV tubazaniye umuntu w'igitsina gore cyangwa se umumama nanjye uyu munsi nizihiwe kuba mfite mugenzi wanjye hano muri studio tugiye gukorana ni karibu kuri Tuti Jojo TV wibwira abanyarwanda. Murakoze Tuti Jojo TV turabasuhuje cyane nitwa Mukabaranga Esperance cyangwa se Kabara uko barakanyita cyangwa se Mama Lionel nkaba naje ngo tuganire dutarame cyane. Tugiye gutarama rero na SP nkuko mumaze mumubona hano ndetse amaze no kugenda atwibwira ni SP twamenyanye ngewe kubera ibitaramo bya gakondo no gutaramira mu ngo nkunze kubabwira aho nagiye menyera umuntu uyu nawe rero niho namumenye akunda gutarama cyane n'abantu batarama mu by'umuco muri gakondo birumvikana ndetse no gusura abantu tukizihirwa bya Kinyarwanda tugatarama cyane bigatinda. SP ni kubera iki wabikunze kandi ntubikore? Icyo kibazo kuza kugisubiza biri bungore kuko ubusanzwe gakondo ndayikunda ndetse cyane ariko sinzi kuririmba sinzi kubyina ariko nkizihirwa cyane nkizihirwa rwose mu buryo ntabasha gutega amaboko nkamwe mwese ariko nkagerageza nkabikora numva rero mbikunda ngira ngo hari ni kwa kundi umuntu aba yarakuriye mu muryango urimo abantu bazi ibintu by'umuco bazi gutarama umuryango urimo abantu bahanaga inka cyane umuryango wabagamo abantu bari bazi Ikinyarwanda cyiza kandi urabizi ko gutarama ni mu muco w'abanyarwanda niyo mpamvu ngira ngo hari naje gusanga mbikunda biza kurangira iwacu nta muntu dufite ariko turamufite mu muryango ababyara ba papa abayo umuntu uzi kuririmba cyane ibintu bya gakondo by'Ikinyarwanda ariko mu muryango wa papa na mama mvuka
twese dukunda gakondo ariko nta muntu n'umwe uzi kuririmba. Ndamuzi cyane na musaza wawe nawe yarasabye. Yego twese turayikunda. N'abandi utazi baba Rwamagana ariko nta n'umwe uzi kubyina, nta n'umwe uzi kuririmba ariko tugakunda gakondo cyane ku buryo niyo baje twateraniye iwacu dushuduka twakubisemo indirimbo za gakondo. Ngayo nguko ubundi byakabaye umuco kuri buri munyarwanda wese gukunda umuco cyangwa se gukunda gakondo, agakunda aho bataramira, agakunda aho bavuga amahamba, agakunda aho baririmba, bakora inkera, ibintu byose nyine umunyarwanda wa nyawe ku bwanjye nge niko mbitekereza. Umunyarwanda wa nyawe wiyumvamo ubunyarwanda yakabaye akunda uyu muco. Noneho ndagira ngo mpite nkubaza iki kibazo mu gukunda umuco ubundi mbere na mbere dufitemo ibyiciro byinshi bigiye bitandukanye, hari ababyina, hari abaririmba, hari abavuza inanga, hari n'ibice bigiye bitandukanye. Kuri wowe ni iki cyane wiyumva ubona ukunda cyane kuri ibyo muri ibyo byiciro byose? Ngewe rero mu bijyanye n'umuco gakondo bijyanye no gutarama nkubwiye ngo nkunda iki kurusha ibindi, ngira ngo hari naba nkubeshye kuko niyo ngeze ahantu barimo bavuza ingoma ndahagarara nkaryoherwa nkareba kure ko bavuza ingoma bakubita murishyo nkaryoherwa nkatwarwa. Noneho nagera ahantu abakobwa bateza amaboko bwo bikaba mama wararaye cyangwa abahungu bavuna umugara kumva ndaryohewe cyane birenze. Nagera muri babandi baririmba rero baba nkumva katangira no kuririmba kandi ntabizi. Muri make ntago mfite kimwe nkunda kirenze ibindi. Yego byose ndabikunda kuko buryo byose birajyana. Hari igihe iyo umuntu aririmba ahita aririmba hakazamo no n'imbyino, uburyo aririmbamo hagahita hazamo injyana yo kubyina. Urumva bigahita kuririmba no kubyina bigahita bijyana. Noneho hakaza kuzamo n'injyana y'abakoma ingoma cyangwa amashyi bikaza kujyana, nuvuga ngo ugashiduka bya bintu byose biryoha biri kumwe. Jewe rero byose yaba ababyina birandyohera, yaba ibitaramo by'abaririmba sintangwayo, yaba ababyina gutegushaya cyangwa se kugwa mu nka. Ngira ngo hari ujye ubona nk'iyo inyamibwa mwakoze ibitaramo ntago burya mba nicaye imbere n'abandi ntayoberana ni nganzo ngari ya matorero yose iyo yakoze ibitaramo nditabira kuko ndabikunda cyane. Urumva rero ntago nakubwira ngo nkunda iki ikindi nkacyanga, naje gushuduka ngira ngo hari gakondo menye intembamo. Ni munyarwanda kazi nyine ubikunda kandi ubyishimira kuba we kuko ikiranga umunyarwanda buriya ni gakondo yacu. Nicyo kintu kiranga umunyarwanda. Mise ntekereza kukubaza mu bintu byanyu bya decoration bimubamo, kudekora mu makwe, mu mafete runaka n'ibindi bitandukanye, hari ahantu ugera ugasanga badekoye kinyarwanda, hari n'ahantu ugera ukabona ko ari kizungu cyane. Kuri wowe ugiye kureba decoration ya kinyarwanda yuzuye kinyarwanda ndetse na decoration ya kizungu, ubigereranya ute, ubifata ute nk'iyo umuntu aje akakubwira tuzandekorere gutya, ni ryari wumva uryohewe n'ibyo ugiye kudekora? Ubundi decoration ya kinyarwanda iraryoha cyane kuko rega buriya ubukwe buri mu muco. Yego kuva kera abanyarwanda bakoraga ubukwe. Wenda uyu munsi navuga ngo byabaye civilize kuko hajemo ibindi bintu, ariko abanyarwanda kuva kera barashyingiranaga, kera wabonaga ko habaho ibibindi bagashyiramo iyo misururu cyangwa inzagwa, bagashingamo imiheha bagasangira, urumva bagahana igihango. Ni ukuvuga ngo ubukwe mbere bahari ukuntu ntihabagaho amatente, bajyaga bashinga insina bagashyiraho uri umwana ntabyo. Mu cyaro twabyitaga ibidari, bagashinga shitingi n'ibiti. Shitingi ni ibyejo, niyo mpamvu nkubwira ngo uri umwana. Shitingi ni ibyejo bundi. Mbere bashingaga insina bagafata amakoma cyangwa ibishara bagashyira hejuru, hanyuma abageni bakicaramo.
niyo yari tente. ni ukuvuga ngo ubukwe bwagombaga kubaho rero atari mu gihe kitari cy'imvura cyane rwose. No mu gihe cy'imvura bwarabaga bakemera bakanyagirwa, umugeni akaza guhaguruka akinjira mu kigonyi, hafi aho ngaho kera bagiraga inzu z'ibigonyi, akinjiramo ubukwe nyine bugapfapfana kubera imvura. Ariko nagira nkubwire ko icyo kintu cyitwa ubukwe cyo cyabagaho kuva kera. Ejo bundi nakurikiranye documentaire bakoze iyo uriya musaza uherutse gusaza Mpyisi, arimo bavuga ukuntu atigeze yarambagije umukobwa, arangije abwira umukobwa we bagenda mu rusengero, pasiteri arabasezeranya yambaye ibirenge. urumva ariko icyo kintu yakoze nacyo cyitwaga ubukwe, kubera ko yanze kwishingira gipagani. Buriya nuko batabivuze ngo babirambure, wasanga yorohereje n'abasaza bakajya kumusabira. Kumusabira no kuvuga iki, abasaza baragendaga bakajya iwabo w'umukobwa bakavuga ko umuhungu wabo yakundanye yarambagije umukobwa wabo, bakavuga imisango, bakamuca inkwano yari inka, ntabwo ari nk'iby'iki gihe yabaye mu mafaranga. Hanyuma inkwano bakazayirongora bakayitwara, hanyuma hakazabaho n'icyo kintu cyo kujya gusezerana. Rero icyo nashaka kubwira ni uko ubukwe bwo bwahozeho. Aya matente ubona dukoresha uyu munsi, kera bo bayakoreshaga amakoma cyangwa icyo bita ibishara. Ariko icyo kintu kikabaho. Uyu munsi rero warumbajije uti dekorasiyo y'ikinyarwanda iraryoha. Impamvu iryoha, hazamo imiteguro yindi ya kinyarwanda ya kera. Ujya ubibona, hazamo ibicuma bya kera, hazamo imigongo igaragaza kinyarwanda, hazamo utuntu twinshi, hazamo inkoko. Urabizi ko kuva kera abanyarwanda bayikoreshaga. Ubu ngubu hari abasigaye bashyiramo ibi bikoresho byinshi bakoreshaga bya kinyarwanda bya kera. Ugasanga rero biraryoshye cyane, biraryoshye. Natwe tudekora ukagerageza gushyiramo amabara ajyanye n'amabara kera abantu bakundaga bakoreshaga, bikaryoha cyane rero. Kuko umunyarwanda wese ugezemo mukuru maze gukura ahita abona ko ibyo bintu koko birimo bigaragaza umuco wa kera, bisa neza. Hanyuma rero iya kizungu, urumva nyine ni kizungu nyine ntago ari Rwanda. Iyo bavuze kizungu baba bavuze ibintu by'ahandi, ibuzungu nyine. Ikinyarwanda rero urumva ni iby'i Rwanda, ni ibintu byo mu Rwanda. Niyo mpamvu rero iya kizungu yo ibitandukanye, bivanzemo ibyo bintu byose, bitambaro wakoresheje amadizayini atandukanye, ibi bikombe bishayininga bya kizungu nyine, intebe za kizungu. Mu gihe muri dekorasiyo ya kinyarwanda bakoreshamo za ntebe za kera za kinyarwanda. Ugasanga rero biratandukanye cyane. N'iyo ukinjiramo uhita ubona ko bitandukanye, iya kinyarwanda n'iyo ngiyo ya kizungu bitandukanye. Ndetse hari n'ubundi buryo bubaho bwo kubivanga, bagakora kizungu na kinyarwanda bivanze. Nabwo iyo ubibona uhita ubona ko wa muco wacu w'umunyarwanda bawuvangiye. Ngize amahirwe ise winjira mu bukwe, noneho reka duhite nanjye ubwo mpise binyorohera kubona inzira ndibuze kunyuramo, nanakubaza ibi kugira ngo tubisobanure n'abanyarwanda. Abenshi muri ino vision turimo, cyangwa se muri generation zacu n'abari inyange n'inyuma ho gato, ntago tugisobanukirwa ngo ubukwe bwa kera bwagendaga gute. Uyu munsi umuntu azi ko niba igihe cy'ubukwe bwageze gusabwa, azitegura ajye muri salo, yambare neza, abayatumye abakobwa baze bamwambarire, bafata amafoto bajye gusaba banakwe. Ntibazi ngo umuhango wo gusaba ugenda ute cyangwa se bigenda gute. Ndagira ngo udufashe n'urubyiruko ruza gukurikira kino kiganiro, n'uzagikurikira wese, udufashe utubwire ubundi ubukwe bwa kinyarwanda byagendaga gute nyuma yo habayeho umuranga. Kuko ibyo byose ngira ngo byo kuhabaho umuranga ngira ngo umuntu ahita abyumva. Nyuma y'uko habayeho umuranga, ubundi ubukwe bwagendaga gute? ntabwo mbifitemo ubumenyi bwinshi cyane, ariko ndagerageza kukubwira nkurikije n'abantu bakuru twaganiriye, cyangwa se nuko mbibona, cyangwa se nuko nanjye byagenze, kuko nanjye narasabwe. Nk'uko tubizi habanza kubaho kurambagiza umukobwa
umukobwa akarambagizwa n'umuhungu cyangwa se umuryango ukamumurambagiriza uko hari n'igihe n'umuryango wakurambagirizaga kandi ntugire icyo urenzaho so cyangwa so wanyu cyangwa abanyagosenge bakavuga bati ibunaka twabonye uyu mukobwa twaramushimye uriya niwe dushaka katubera umukazana kandi ukabikunda ukabishima. Iyo byagendaga gutyo rero hakurikiragaho umuhango wo kurambagiza nyine uwo mukobwa, kureba imico, ureba se uyu mukobwa koko ni umukobwa muzima. Bamara kurambagiza umukobwa hanyuma ababyeyi bagahura bakaganira ku mibanire y'abana babo. Bamara kuganira ku mibanire y'abana babo noneho bakinjira mu gice nyirizina cy'ubukwe, gutegura ubukwe. Bakabanza bakajya gufata irembo, bagatanga inzoga zifata irembo, hanyuma bakabemerera irembo. Bamara kubemerera irembo noneho bakabona bakazajya gusaba no gukwa. Bakagenda bagasaba bagakwa, umugeni bakamubaha. Bamara kumubaha bakajya kwitegura kuzahekera umugeni, kuzaheka umugeni bakamutwara aho bamutanze. Ni ukuvuga ngo kuzahekera umugeni hahandi babasabye, bakitegura bakazaheka umugeni bakamujyana aho. Guheka uyu munsi nibyo biri kuba wa munsi wa mariage religieuse. Yego, guhekera umugeni ngira ngo hari uyu munsi nibyo ibingibi ariko n'uyu munsi abasaza baracyabikoresha. Abasaza njya nkurikirana nka ba muzehe Rugano, iyo barimo gusabira abahungu cyangwa se gusabisha abakobwa, baravuga bati mwakoze mwadusabye umugeni, mwadukwereye kandi inkwano zanyu twazishimye, noneho rero hakurikiyeho kubahekera umugeni. Kubahekera umugeni ni kwa kundi ngira ngo hari abantu baraza kutubwira muri comment niba tutabyishe kuko natwe nibyo dusoma cyangwa nibyo dukurikirana. Ariko guhekera umugeni ni kwa kundi umukobwa ava mu iwabo inyuma iyo ngiyo mu byumba agasohoka, hanyuma umuhungu ababyeyi bakaza kumutwara bakajya kwa padiri cyangwa se kwa pasiteri. Ariko hari ikindi kintu kibamo umuntu mukuru yanganirije muri iyi minsi, nshaka nanjye kuzabaza abantu bakuru. Ngo umugeni kera hari igihe yavaga iwabo umuhungu atajeyo bakaza guhurira ku kiliziya. Yego, ngiye nibyo nzahubwo bagahurira ku kiliziya ariko nta winjiraga mbere y'undi. Umuhungu agategereza umukobwa ku kiliziya, hanyuma umukobwa akaza bakabona bakinjirana mu kiliziya. Akenshi burya n'ababengwaga babengerwaga ku kiliziya, agerayo akamutegereza agaheba. Yego nyabusa. Urumva rero guhekera umugeni ni muri ubwo buryo ngira ngo bafataga umugeni bakamutwara bakamugeza ku kiliziya cyangwa se mu nsengero zindi zabagaho kuko n'abaprosi icyo gihe babagaho n'iki. Noneho bakaza guhura bakinjira mu kiliziya bagasezerana bakabona bakaza kujya. Hari ijambo ndi gushaka kubaza ariko nabuze terme nziza ndi burivugemo cyangwa se numbaza ujya yoka ko nanjye ndo wowe ngaho ko bize. Hari terme nabuze terme ndibuze kurivugamo, ariko hari ibyo bitaga ngo kurongoza umwishywa. Icyatsi cyitwa umwishywa. Kurongoza umwishywa byari mu gusaba no gukwa. Iyo umukobwa yasohokaga aje kuramutsa umugabo we, ninza kubyica abantu badukosore, umugabo yamwambikaga umwishywa. Umwishywa ni icyatsi buriya ngo gifite ubusobanuro bukomeye mu Banyarwanda, kuko iyo umuhungu yacyambikaga umugeni we, nk'uko uyu munsi twebwe bakwambika shanete cyangwa impeta. Yego, hanyuma ngira ngo izi mpeta batwambika uyu munsi ashobora kuba arizo zasimbuye umwishywa. Kuko iyo umuhungu yambikaga umwishywa umukobwa aje bamusohoye yaje mu gisharagati, nibyo ngira ngo byasobanuraga ko
uyu mukobwa abaye mbese yamusabye yamukoye bamumwemereye. Ubwo byaba bisa rero hari abantu tujya dukunda kureba filime z'ibihindi umugeni aje bamwambika ikintu bazengurukije bakabatambagiza ababyeyi bakabaha umugisha, ngira ngo ni bene nk'ibyo ngibyo. Ariko niba tubyishe abantu baze kutubwira muri comment n'abandi bagende badufasha, kuko tuba dushaka kumenya uyu muco wacu babikoraga bati kugira ngo utazacika. Uyu munsi hari abahungu rwose baba bakomeye ku muco nabo bambika abakobwa imyishywa, vuga ati yewe umukobwa nzasaba nkakwa nzaba ngiye kurongora nzamwambika umwishywa. Kera hari ikindi kintu bagiraga, twinjiye mu kinyarwanda cya nyacyo, ibya bintu twari turabiganira nitubyica baratubabarira bazajya badukosora. Tugiye no kwinjira mu kiganiro cya nyacyo, ni ubwa mbere tugiye kubitangira kubivuga, ariko nyine tugomba kubivuga ko ni ikinyarwanda cyacu, ni umuco wacu tubamo, nyine tugomba kubikoraho. Kera umukobwa wabaga avuye iwabo atari isugi cyangwa se yarabanje gutanga avance by'iki gihe uko bivugwa, baramugaruraga. Mu kumugarura hari ikimenyetso batangaga kugira ngo naba kigera iwabo abantu baze guhita babibona. Ibyo bintu babibwiwe n'iki kuri umwana? Aho ndumwana burya ni ukuvuga umukobwa kera iyo yashyingirwaga byagombaga kuba ari isugi. Mu Banyarwanda nta mukobwa washyingirwaga yarabonanye n'umugabo. Hanyuma uwo mukobwa rero urongowe ari isugi, iyo yageraga iw'umugabo, umugabo agasanga ni isugi, yakoraga igikorwa cyo gushimira abareze umukobwa. Fataga aho ngaho niba ndi bubyite ngo yamusugiriye ayo mashuka. Of course iyo umuntu ari isugi iyo abonanye n'umugabo arava. Abakobwa ba kera rero iyo yabonaga n'umugabo yaravaga ndetse akababara cyane. Twaganiriye n'abantu bakuru niko batubwiye, kandi koko ngo nibyo, yaravaga cyane. Hanyuma ayo mashuka baryamyeho cyangwa se ibyo birangiti, ntabwo bo kera bagiraga amashuka nk'aya yacu, ariko bagiraga ibyo bintu by'ibirangiti cyangwa se ibindi bintu basashe kuri urwo rutara. Hanyuma umuhungu yatangazaga inkuru kwa ba nyirasenge cyangwa se kwa ba nyina wabo cyangwa se kuri nyina cyangwa ku bandi bantu bamusabiye ko bamuhaye umugore mwiza. Hanyuma nabo bagafata bwa buriri bakoreyeho bya bindi byose bakabutunganya neza, bagashyiramo ishimwe, bakoherereza nyirasenge w'umukobwa mu rwego rwo kumushimira ko yareze neza. Urumva rero kuba isugi byari ikimenyetso cy'uko umukobwa ari umukobwa warezwe. Hanyuma iryo shimwe rero rigashimisha wabo w'umukobwa, kuko babaga babonye ko umukobwa wabo yashimwe, umukobwa wabo azubaka, yaremye umuryango. Nubwo buryo. Hanyuma ikimenyetso noneho cyazaga iyo yabaga basanze atari isugi, urumva niwe boherezaga. Mu makuru make mfite nuko iryo shimwe uvuze famiye niyo yarijyanaga bakajya gushima. Ariko noneho bitandukanye niyo yabaga atari isugi, yabaga agiye gutanga ubutumwa iwabo nyine ko atari isugi, yagendaga wenyine. Hari ikimenyetso nabwo yajyanaga, umubyeyi akimubona ahingutse agahita amenya ibyo ari byo. Nacyo twakibwira Abanyarwanda. Ibyo ngibyo ntago mbizi neza, nari ntarabigeraho. Gusa umukobwa iyo yabaga yarashyingiwe bamwoherezaga iwabo gukora ibyo bita gusubya amaguru. Gusubya amaguru byari umukobwa kujya kuganira na nyina akagenda bakaganira, umukobwa wanjye se byagenze bite, humura bizagenda neza, uzagenda umenyera, uzagenda ufate gutyo umugabo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma rero iyo yabaga atari isugi, byanga bikunda, yavaga iwabo, yavaga ku mugabo hari umugayo ajyanye, ku buryo abantu bakuru bari babizi. Iyo yamubonaga nka nyina, iyo yamubonaga amabere yahitaga yikora, akavuga ati ndarutanze, ndarigushije, naragawe. Hanyuma rero bigatuma uwo mukobwa, abo bakobwa kenshi nta nubwo bubakaga,
kuko urumva ba nyirasenge b'umugabo aribo ba nyirabukwe cyangwa se nyina umubyara babaga bazi icyo kintu ugasanga yubakiye ku mugayo kuki mbese ntibigende neza kuko uretse ubu ngubu twaciye umuco kera umwana yubakirwaga na ba nyirabukwe cyangwa se bashiki be bakuru ugasanga abakobwa bakuru baje kukwarika ugasanga nyokobukwe arakwarika arakuzanira amavuta y'inka yo kwisiga aragutekera ibikoma birimo ibivuguto cyangwa se yaguterekeye amata meza akaza akakwarika rwose akinjira no mu buriri bwawe n'umugabo ariko uyu munsi ngira ngo ahari yahingutse ku muryango uravuga utubashosho hahora hafunze ngayo nguko turi kureba ubukwe bwa kera uko bwagendaga ndetse n'urugo uko rwatangiraga kubakwa iby'ingenzi byashingirwagaho nabyo biri mu muco ntimuze kugira ngo twatandukiye cyangwa se twagiye mu bindi ni umuco ndetse tuvuzeho ibyo dushoboye kuko umuco wacu ntugomba gucika ntabwo ugomba gucika kuko nubwo turi kugendana n'ibigezweho cyangwa se turi kugenda dutera imbere mu bundi buryo ariko byibuze umuntu agomba kubaho abizi uko kera byabaga twiga amateka y'ahandi n'ayacu tugomba kuyamenya kuri ino ngingo wenda tube tuyiretseho gato hanyuma uze kutubwira tusimbuke gato tugere mu kazi kawe ka buri munsi turebe ku Mbumbe TV Imbumbe TV ikora ite mubwira icy'abanyarwanda mubayeho mute cyangwa se abantu umuntu uri kureba Tuti Jojo TV none ahangaha ukeneye kuba yaza kureba Imbumbe TV yaza sa ari busangeho iki Imbumbe TV rero ni umurongo ukorerwaho ibiganiro bitandukanye cyane cyane ibiganiro byubaka igihugu cyacu ibiganiro bimotiva urubyiruko gukura amaboko mu mufuka cyane cyane abakobwa bakiri batoya nk'amwe ba Jojo muba mwarakuye amaboko mu mufuka umukobwa nk'awe akiyemeza gufotora ari umukobwa ari ibintu byakorwaga n'abagabo umukobwa nk'awe akiyemeza gushirika ubute rwose agakora ibintu bitandukanye akicara nk'uko nguko agafata mikoro akavuga ashize amanga ibyo YouTube channel yanjye rero yitwa Imbumbe TV imotiva abantu abakobwa bagifite gutinya urumva kuko dutumira abantu benshi bafite ibyo bagezeho kugira ngo inspiring abandi umuntu wese abone ko hari cyabashije gukora n'abagore nuko kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore cyangwa se abagabo yego kuko ari abagore barahohoterwa ndetse ari n'abagabo barahohoterwa hanyuma ndetse cyane cyane ibijyanye no kubaka igihugu cyacu uko Jojo urabizi iki gihugu abakirwaniye barakirwaniye bakidushyira mu biganza mu buryo bubavunnye cyane uyu munsi natwe intwaro dufite yo kurwanisha ni ukuvuga no kwamagana abashaka kugisenya ku Mbumbe TV rero tuganiraho ibintu byinshi bitandukanye n'imyidagaduro ibintu bitandukanye gusetsa imipira nubwo ntazi umupira nubwo ntazi iby'imipira ariko nabyo tugeraho tukabiganiraho byose ni Imbumbe nyine nkuko izina tubumbira hamwe byose naho uzajya uhanyura uhatemberere niba uri umukunzi wa Tuti Jojo TV nujya no ku Mbumbe naho uzaryoherwa cyane ko uzahasanga ibiganiro byiza bikubaka uzahasanga motivation abagize icyo bageraho bazakubwira ariko tutarayivaho gato reka mpite nkubaza SP hari igihe umuntu aba ari aho ngaho atari yagira ikintu gikomeye ageraho gituma abantu bamumenya ariko nanone akeneye ko abona babandi batuma amenyekana umuntu nk'uwo nguwo twakwita ko ataraba umustar cyangwa se ataragira izina runaka mu byo akora nabo mujya mubakira cyane cyane ahubwo cyane kuko umusitari buriya kenshi umusitari no kumubona biragoye abasitari bo mu Rwanda bo nabonye bari mu zindi nzego kandi ntago bazi ko kuba umusitari ko umusitari nyine ibyo wakoze kugira ngo bitume umusitari nibyo abanyarwanda bakeneye yego kwifata rero ukikomeza ngo ngende umusitari ngo ntabwo ndibujye kuganira na Jojo ngo urwego ngezemo urwo rwego urimo ni rwo rufite akamaro uko kuntu urupfumbatiza rero ntushake kururekura ngo n'abandi bantu bafateho nta kintu bimaze kuba umusitari
ukaba umusitari mwiza nuko rubanda nyamwinshi rukwigiraho byinshi. Ntabwo rwakwigiraho byinshi rero wimanye ama interview wanze kuganira ngo utari gusangiza abandi ibyo ukora ibyo niba uri umunyamuziki utanga ibiganiro uvuga umuziki wawe uvuga aho wahereye uvuga aho ugeze kugira ngo wa mwana wundi uri hasi nawe ushaka gukora umuziki ye gucika intege. Okay. Watubwiye ko uri umumama ndetse ngewe ndanabizi kuko turaziranye ndabimenyereye n'umumama w'abana birumvikana. Ndagira ngo twiganirire ku ngingo ya uyu munsi turaza kuvanga ibintu byose bipfa kuba bitari bugiye gutandukira iby'umuco wacu. Turaguma n'ubundi mu muco nyarwanda ndetse na societe nyarwanda. Ariko kuri aka kanya ndashaka tuvuge ku kijyanye n'icyo bita gender balance cyangwa se uburinganire mu muryango hagati y'umugabo n'umugore. Hari abo tujye tubona uburinganire bagabufata kuri level yindi rimwe na rimwe ugasanga ko bwa buringanire bugiye kuvamo guhohotera mugenzi we. Iyo bavuze uburinganire mu rugo wowe ubwumva uti? Uburinganire rero reka mpere kuri icyo kintu uvuze ko abantu babifata nabi. Uburinganire no kuringanira nyine. Kuringanira kandi ntago bivuze ngo nugusuzugura umwe cyangwa no kumva ko umwe yaje gukura undi ku byo yarariho. Oya, njye numva imvugo zikoreshwa hanze aha ngaha kumva nk'umuntu aravuze ngo reba Kagame se wamukoraho ngo umugore w'umunyarwandakazi ngo wamukoraho ngo kabikira. Ntabwo kuba haraje gender balance nuvuga ngo hari habanjwe kureba kwitegereza basanga hari abantu mu by'ukuri bakandamizwa batsikamizwa. Bararebye babona hari igitsina gore kiri aho ngaho cyakandamijwe kubera ya mico yacu twabayemo kera. Kuba umugore yari umugore wo mu gikari ngo ntava mu nzu ngo nta mugore ufotora ngo nta mugore ujya imbere y'abantu ngo akora ibi, nta mugore ushobora kwicara muri office ngo ategeke abagabo babe bari mu myanya iri hasi we abayoboye, nta mugore ushobora kubaka inzu ntawurira urwego ngo ajye hejuru y'inzu yubake, nta mugore ushobora kuba umumotari, nta mugore waryaga ihene. Ugasanga ibyo bintu rero ni imico yo gufata abantu bamwe na mwuka bumvisha ko atari abantu, ni igice kimwe. Bose abantu bagizwe n'igice kimwe. Ibyo bintu rero abo bantu bicaye bakabitekereza. Tunashimira leta y'u Rwanda yicaye igatekereza ikavuga ngo ariko uyu muntu turimo dutsikamira cyangwa dukandamiza hari ibyo ashoboye. Uyu muntu turimo tugira gutya nyamara arashoboye. Umuntu twita akabyara akonsa akarera gakuza, uyu muntu n'ibindi bintu yabikora kandi akabikora neza. Icyo kintu baragitekereza baravuga bati reka uyu muntu tumuzamure nawe tumuhe uburenganzira. Ariko kugira ngo uwo muntu ataza kuzamuka nabi akabyumva nabi, reka tuvuge ko ni kuringanira. Ntabwo ari kuvuga ngo uyu muntu turamuteruye tumukuyeho yarari turamuzamuye tumusumbishije umugabo hanyuma abayo gusuzugura umugabo, abayo gukubita umugabo, abayo kwibagirwa inshingano ze. Oya, ahubwo uyu muntu nazamuka aho yarari yegera umugabo amufashe mu byo umugabo atarimo gutunganya neza, kuko abagabo nabo hari ibyo badatunganya neza. Nazamuke amufashe mu byo atarimo gutunganya neza kugira ngo umuryango nyarwanda utere imbere. Uyu munsi rero abantu babyumva nabi, hari abantu babyumva nabi rwose. Gender balance yabaye ikibazo ariko nyine urumva kwigisha ni uguhozaho ababifite mu nshingano bahora bigisha natwe abanyarwanda twamaze kubyumva, namwe abakobwa mwisobanukiwe cyangwa abadamu bisobanukiwe bakagerageza kumvisha abantu. Ariko nanone ntibivuze ngo umugore yaciwe ku nshingano ze. Ntibivuze ngo umugore yarazamutse yasumbye umugabo yabayeho guhagarara ku mugabo. Hari nk'umugore usigaye usanga plani ye nukuza kwitahira saa sita z'ijoro, yasohotse n'izindi nshuti ze wenda bagiye kunywa akacyayi muri restaurant runaka cyangwa se no mu tubari n'ahandi hatandukanye. Wamubaza uti se abana baba bameze bate mu rugo
akahita akubwira ati ibyo ntibindeba n'umugabo yatashye nawe yabikora. Bariya abagore bo buriya ntibatandukiriye cyane. Baratandukiriye. Erega iyo tuvuze umugore w'umunyarwandakazi tuba tuvuze umugore wuzuza inshingano. Buriya nidushaka nitubona umugore utuzuza inshingano ntitukamwita umunyarwanda. Kuba ufite irangamuntu ntibikwita kuba uri umunyarwanda. Kuba wica umuco w'u Rwanda, umuco w'abanyarwanda urimo rwose urikuraho ubunyarwanda. Ni ukuvuga ngo umunyarwandakazi afite ibimuranga, indangagaciro yagenderagaho. Uriya mugore rero utaha saa sita z'ijoro, abana bari mu rugo, umugabo ari mu rugo, cyokora ataha izo saha ari kumwe n'umugabo, ho ndabyumva. Wenda niyo style bahisemo kubamo. Yego. Bahisemo ko nibava ku kazi bazajya bakaraba, bagakoresha abana homework, barangiza bagahita bambara bakisohokera. Uko niko bahisemo. Hanyuma niba hari n'abahisemo kuvuga ngo ngewe mugabo kuwa gatatu tuzajya dutana tugera mu rugo nkarabe ngewe nsohoke ndataha bucya. Hanyuma nawe mugore kuwa kane nitugera mu rugo dukarabe wambare usohoke utahe bucya. Niba hari ababihisemo bajya iminsi bakabati uzajya usiga ucunga n'ibyo mu rugo nagiye hanyuma nanjye ejo ngende nawe ugire. Niba hari ababihisemo reka twe kuvuga ko baciye umuco, ahubwo bafite ubwumvikane mu bintu byabo. Ariko niba hari utaha yaba umugabo yaba umugore, niba hari utaha saa sita za nijoro bikababaza mugenzi we, rwose aramubangamira kubera ko ubikoze mwabyumvikanyeho. Hari n'abagore bavuga bati no ngewe umugabo wanjye iyo atashye saa tatu birambangamira, reka ageze saa sita za nijoro, kandi rwose akumva ntacyo bimutwaye. Hari n'umugabo uvuga ngo umugore wanjye saa 12 mu kadomo agomba kuba yicaye mu rugo. Abo nabo babaho, ntitaye ku byo akora, ntitaye ku yo yinjiza. Saa 12 nizigera agomba kuzajya aba yicaye mu rugo. Niko ngewe umugore wanjye nshaka kabaho. Abo nabe babaho. Icyo mvuga rero nuko uko mubayeho mu rugo, niba mwarabyumvikanye rwose n'amahire. Ariko niba uzi kubangamira uwo mubanye, rwose urimo uraca umuco ahubwo. Twaribaga ku cya gender balance cyangwa se uburinganire mu rugo, ni mu rwego rwo kugira ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi mutwumva mwumve twebwe uko tubyumva cyangwa se uko tubibona. Twebwe turareba tugasanga kuzuzanya cyangwa se kuringanira mu rugo ntibivuze ngo giye mugore banshyize imbere cyangwa se banshyize hejuru, nzajya nkandagira ku gakanu k'umugabo wanjye mbwire ngo bangize gutya. Jojo, hari n'akandi kantu abagabo bajya bakora kandi mu buryo bwo guhohotera. Yewe nsigaye mbibona ko ari uburyo bwo guhohotera. Ugasanga umugabo niba afite ikintu ashaka gukora kibabaza umugore we arabanza kuvuga ngo maye se ngo ko babashyize imbere, ngo maye se ngo gender balance. Iryo jambo ngo gender balance risigaye abagabo barikoresha mu gukomeretsa abagore. Ni nk'igikwasi ubujomba umuntu. Uvuga ngo nakagukoze ibi ariko sindi bubikore kubera ko ngo babahaye gender balance. Ntabwo ibyo ari byo. Iryo jambo mukomeza gukoresha, niba utaryumva utararisobanukiwe, sanga barizi bicare bagusobanurire kugira ngo bohoke mu mutima. Ariko nanone wirikoresha mu gukomeretsa, kuko rwose yewe maze kubyumva mu bantu benshi aho tugenda mu mihanda ahangaha mu kazi cyugasanga nk'umugabo ari hanukira aravuga ngo uyu mugore ngo namubwiye ngo akora ibi ngibi ngo ntiyabikora, ngo ariko maye ngo gender balance se ko yaje. Bibyakira nko kubura uko bagira. Oya, banza ubyakire mu gaciro bigufitiye. Niba koko uyu munsi ubona ko umugore wahaguruka akajya gukora kandi koko amafaranga azanye akagira icyo amara mu rugo, akira gender balance nk'ikintu cyaje kugira icyo kibamarira mu rugo. Niba koko ubona umugore wawe uyu munsi kubyara areba akabona kubyara abana benshi birimo birabateza ubukene, birimo biratuma mudatera imbere, akakubwira toya waretse tukajya kuboneza, akabikora utabishaka, wibicyuriranamo nka gender balance yaje gukora icyo kintu kibi. Ahubwo umva ko uko kuntu yahisemo bicare muganire, wumve igifitiye umumaro mwembi babiri. Ese koko kubyara aba bana benshi
birimo biraduteza imbere cyangwa birimo biradusubiza inyuma. Ese kuba nicaye mu rugo sinjye gukora singusabe ngo nshingire business nanjye ngende nkore wenda ngire ikintu runaka nkora mu rugo nk'umugore ngire icyo participamo, kuba nicaye mu rugo birimo biratuma dutera imbere cyangwa ngiye nanjye nkazana ngaya makeya tukongeranya twakora ikintu kirenze. Abantu rero gender balance abagabo be kujya babikoresha mu gukomeretsa abagore kuko ubona ari babyakira. Turashimira bamaze kubyakira, bamaze kubona ko abagore bashoboye uyu munsi rwose bakaba bakomeza no kubibwira abandi bati umugore arashoboye, umugore akora ibi ngibi bigakunda. Umugore hari abagabo benshi rwose tubona batanga ubuhamya akavuga ati giye umugore wanjye kera nari nzi ko atashobora gucuruza ngo yinjize miliyoni cyangwa miliyoni 2 cyangwa 3 cyangwa 5 ariko uyu munsi annex dufite twazubatse mu mafaranga umugore wanjye yinjije, ukabona uyamaze kumva ko kuba umugore yaravuye mu gikara akaza gukora bifite umumaro. Abatarabyumva nabo rero rwose nimugerageze kumva, niba ubifitemo n'ibibazo ugende wegere abakozi babishinzwe bakusobanurire, ubaze utugenda balance ko nananiwe kuyumva, ese ko mbona umugore wanjye kuba yaravuye mu rugo birimo kumvuna, bagusobanurire bakubwire ibyo ari byo. Nizere ko wize nanjye nize, twese tugomba gufata amasomo hamwe kandi tugafata amasomo y'ingenzi adufasha kugera ku byiza byubaka umuryango nyarwanda ndetse na societe nyarwanda. Tukiri kuri iki kintu cya gender balance ngendagira ngo mite ngaruka kuri iki nanone gisa nkaho kibangamiye abagabo bari bo ntindaho kuko nabo bavuga ko bakorerwa ihohoterwa mu bundi buryo. Hari ikintu cyaje cyitwa ngo abafeministe nabo uzasanga bari against cyane y'abagabo, bari kurwanya ibitekerezo by'abagabo nyine bafite uruhande bariho. Ni byiza bari kuvugira abagore ariko nanone ugasanga hari aho bagera bikamera nko kuburesa abagabo gusa nkaho babahohoteye. Ku rundi ruhande ugasanga ni impande ebyiri ziri kurwana zihanganye. Bo muri iyi minsi wabavugaho iki urebye n'imyitwarire yabo? Ibyo ari byo byose ngira ngo hari nta muntu undi buze kugaya ku myumvire ye, ariko ntekereza ko naho harimo imyumvire itari myiza kuko kurwanirira iterambere ry'umugore ni byiza cyane kuko rwose umugore abaye umugore ubu ngubu. Mbere umugore yari ikindi kintu, umugore yari uwo kubyara gusa, umugore yari uwo gukubitwa, yari uwo kugira gute. Kuba hari abantu rero bahagurutse ngo barwanirire ishyaka ry'umugore, barwanirire kwishyira kwizana k'umugore, barwanirire gutera imbere k'umugore, barwanirire ko umugabo agomba gufasha umugore mu kugera kuri ibi ngibi, rwose ibyo ngibyo turabishima kandi koko turashima aho bimaze kugera. Ariko nanone niba harimo abashaka gufata umugore ngabe nk'igikangisho gikanga umugabo cyangwa se abe ikintu kiri buzamuke cyane kigatera ibindi bibazo, no gukoresha ikintu nako nkoresha imvugo nziza umuntu ngo umugore abe umuntu uri buzamuke atera ibibazo, ibyo nanone ni imyumvire ipfuye kuko ntago umugore abereyeho gutera ibibazo, ntago umugore abereyeho gukubita umugabo, ntago umugore kera uko byahoze umugore niwe wubakaga umuryango. Ubundi umugore ni umunyamugisha, umugore ni umuntu uzana umugisha. Yego, umugore ni umuntu uzana umugisha mu muryango kuko niwe ubyara, niwe umugabo abyariramo. Ni ukuvuga ngo uwo muntu rero ni umuntu uzana umugisha aho abandi bantu bari. Buriya uzarebe nkunda kuvugana iyo umugore umwe anyuze ahantu hari abagabo 5 bose barahindukira bakareba. Impamvu bahindukira rero niyo yaba ari uyiyambariye amajipo agera hasi, niyo yaba ari uyambariye jeans, niyo yaba ari umeze ate, barahindukira. Bashobora kudahindukira bose, agahindukiramo nka 3. Impamvu hari abahindukira niki? Baba bumvisha ikindi kintu kidasanzwe kije. Icyo kintu kidasanzwe kije rero akenshi urebye ubona ari umugisha. Nuko abenshi bahita babihinduriramo ubundi buryo wa mugani kubwo mibiri yatunaniye. Ariko iyo abagabo bumvisha umugore aje bahita bumva umugisha uje ubasanga. Bivuga ngo rero umugore ni umugisha, umugore yaremwe ari umugisha kuko abasoma Bibiliya cyangwa se abasobanura Bibiliya bavuga ko Eva amaze nako Adam amaze kumubona
yaramuririmbiye cyane ngo aravuga ati mbega umuntu mwiza, ajya no gushima Imana, ajya no gushima, aravuga ati nakara ko mu mara yanjye niki amwita bya bindi byose. Nuvuga ngo yarabonye umugisha uje umusanga, kandi umugisha se tuzamura twese cyane. iyo umuntu akubwiye ngo Imana iguhe umugisha uranezerwa cyane, Amen. kandi ko kugerageza kuvuga uti ndawakiriye. Kuvuga ngo rero abagore ni umugisha, iyo ufashe uwo mugisha rero ugashaka kuwuhinduramo ikibazo bihita biba ikibazo nyine. Ngayo ngoko iyo ufashe umugisha wawe mugore ugashaka kwishyira hejuru kurenza umugabo mubana, cyangwa se ukumva ko umugore agomba kuba hejuru ya sosiyete nyarwanda, burya wabyangije, burya wasenya umuryango, kandi gusenya umuryango niko gusenya u Rwanda. Ntabwo urugo rumwe ruramutse rutameze neza, ejo hagafatwa ingwe ebyiri, ejo hagafatwa eshatu, tuzatanya tubona abana mu mihanda, abana batagiye ku mashuri, tuzatangira tubona ibirara n'ibisambo. Ntabwo sosiyete nyarwanda izaba ikiriho. Nyabuna tugarukire aho ngaho, abantu twari dufite umuco wo kumva ko twebwe bagore tugomba kwishyira hejuru kugira ngo dusenye umuryango. Ikiganiro kiradufasha gusobanukirwa ndetse tunigiremo, nyine niko bigenda. Reka tugaruke kuri sije y'imyambarire y'uyu munsi. Still turacyari ku bagore. Nagize amahirwe ndakubona uri mugenzi wanjye, nyine tugomba kuza kugaruka. Mbese ubu ngiye gukubitwa inkoni z'abandi, nta kibazo rwose. Uzaza nawe azagukorera mu ngata, afatira aho uzaba wagejeje. Turebe kuri ku myambarire igezweho y'uyu munsi y'abagore, turi kwita ko ari ibigezweho. Iyi myambarire usanga umugore yambaye akantu kageze hariya, nanjye njya mbyambara, hari igihe njya mbyambara. Ntuzongere ni ibigezweho, tujye wambara kigore, tujye wambara kinyarwanda. Ibi byo twabivugaho icyo, ugasanga umubyeyi ari mu muhanda n'umukobwa we rwose bajya kunganya imyaka bambaye kimwe. Byo tubyita iki? Tubyita amahano. Tubyita amahano kuko umugore w'umunyarwandakazi ntabwo akwiye kwambara ubusa. Umugore w'umunyarwandakazi ntabwo akwiye gushyira ibibero hanze. Yego n'aya mapantaro tuba twambaye nayo ntabwo yari mu muco, nayo ntabwo umunyarwandakazi yambaraga amapantaro yari ay'abagabo, ariko nibura araguhishira, nibura ntabwo ashyira ibibero hanze, nibura ntabwo. Ariko kubona umugore w'umunyarwandakazi cyangwa se umumama mukuru wambaye washyizeho ibibero hanze, ngewe mbona n'abantu bamukurikiza amaso, kandi akenshi njye nitegereza iyo abantu bamukurikije amaso yabo, nkunda kureba mu maso y'abantu, yaba abagore cyangwa abagabo barimo bareba uwo muntu, haba harimo kugaya kwinshi. Naba no kubona umwana w'umukobwa ubyambaye, hari igihe ureba ukabona disi, ariko disi cyambaye neza, disi gifite n'umukondo mwiza, cyangwa se gifite ibiguru byiza. urabona ibibuno bya kiriya gikobwa ukabona nubwo atari byiza, ariko harimo akantu ko gushima no gukurura. Ariko umubyeyi wambaye ibyo bintu, iyo witegereje mu maso y'abagore barimo kumureba cyangwa abagabo barimo kumureba, ni ukuri baba barimo bagaya. Usanga bibaye kose buriya ngasanga umugore aratwite, inda nkuru, yambaye akajipo kagera hafi aha, cyangwa se ugasanga umukondo kwa kundi umwana yamaze kugira amezi menshi mu nda, umukondo avuyeyo, ugasanga agakondo katurumbutseyo kari hanze rwose, nta nakenda kariho. Hariho duherutse guhura kari hanze rwose, maze abagabo bari aho ngaho barumirwa. Rero mu bijyanye n'imyambarireho, ngira ngo hari mana yanjye ababyeyi bakuru cyangwa se minisiteri zibifite mu nshingano zo rwose zifite akazi gakomeye, kuko impamvu mvuga ngo zifite akazi gakomeye, uyu munsi nanjye kunkura ku Genesis ngira ngo hari byagorana. Minisiteri y'umuryango n'uburere mboneragihugu ifite akazi kenshi kandi gakomeye. Ndenda no gushaka uburyo bari abantu twazabageraho nabo tukumva bamugana icyo batekereza ku banyarwanda n'imyitwarire y'abanyarwanda muri iyi minsi. Nibagukundira rwose uzagenda ubaha ikiganiro, ariko bari bakwiye kudukundira kuko twebwe tubivuga. Ibyo byose impamvu tubivuga ntago tuba turimo kwibonekeza, ntago turi mboneza, ahubwo nuko hari ibyo tubona
bimaze gukabya bimaze kurengera natwe rega ntago turaba tubibona ko akamini karyoshye tuba tubibona ko rwose ari n'igihe ugakubitamo nawe ukavuga uti kararyoshye ariko ngo buryo tubarebye mu ntege tukabona imitambuko yanyu bari hano turi kumwe bumva bakomeye rwose ndabakomeje nibwo babona bishimye nyine babonye bagiye bareba mu ntege zabo bashatse ko abo bafite bashatse abagabo bakunda kureba mu ntege z'abagore b'abandi mujye mureba mu ntege zabo mwashatse abatarashaka se abo yabareba bagushije ishyano niba utarashaka ukaba ureba mu ntege z'abandi none se ko intege zisigaye ari nyinshi ubu ngubu ziri hanze uzareba mu ya Jojo urebe mu za SP urebe mu za Claudina intege zizabacanga mu mutwe mucanganyukirwe usange mu bwonko bwanyu huzuyemo intege gusa ngaho rero ni ikiganiro kigikomeje kuri Tuti Jojo TV ndacyari Joseline n'umutumirwa turi kumwe SP ku Mbumbe TV ndacyabakangurira kujyayo kureba mukore subscribe kandi nimundi mujye mukunda ibiganiro dukora iyo bikunze ukabireba ukabisangiza n'abandi buriya natwe buduteye imbaraga mu bitugu ubutumye utubona ko ibyo dukora koko bikenewe ndetse bifite n'umumaro hano muri societe nyarwanda ntago tubikorera gusa kugira ngo ejo turye cyangwa se turamuke ahubwo tubikorera kugira ngo turusheho gusobanurira abantu ndetse no guhugura abantu dukora ibiteza imbere igihugu kandi tuzamure n'urubyiruko ndetse tugerageze no kureba ibyaduteza imbere yari ku muryango nyarwanda twa turi kuganira imyambarire imibereho n'imyumvire niyo sije twa turi kiri kuganiraho ndetse ngira ngo twaba dushyizeho nk'akadoma ariko noneho mbere yo kuyivaho nyirizina reka twirebere ku bana b'urubyiruko muri uyu minsi baba abahungu ndetse n'abakobwa bafite uburyo nabo bari kwimitetinga umuco w'ahandi bakawuzana aho uzasanga umwana w'umuhungu n'umukobwa basohotse wenda ntibari kumwe n'abakobwa basohokanye ukwabo n'abasore basohokanye ukwabo ariko ugasanga gutaha saa 8 z'ijoro nta kibazo kwicara mu tubari dutandukanye nta ribi kugira iki mu bihe byanyu byabaga bimeze gute wataga saa 3 z'ijoro mu bihe byacu wenda jeweho nagize niba ndi bubyita umugisha cyangwa se niba ndi bubyite ibibazo simbizi ntabwo nigeze ngira icyo gihe cyo kuba umukobwa ngo njye nsohoka n'abasore ntahe saa 6 z'ijoro ntahe ryari kuko nashidutse nsanga ndi umugore wakuze uri umugore nageze mu gihe cyanyu cyiza cyo kuryoshya naramaze kuba umubyeyi mfite abana ariko icyo navuga nuko uruhande rumwe sindi bishime kuko nta mukobwa wagenze ijoro umukobwa wagenze ijoro kera barabategaga wenda ubona uko turi mu gihugu gifite umutekano ariko kera barabategaga bakabamerera nabi nta n'umuhungu wagenze ijoro kuko nawe gutaha so yaryamye na nyoko uri umuntu w'umusore ugakomanga ugakinguza so byabaga ari amahano uyu munsi rero abana bavuye mu mago ku babyeyi bajya kwicumbikira kubera tuzi dutandukanye bakora bamwe bakora kure y'iwabo bakajya kuba mu byo twita ghetto urumva uwo mwana uba muri ghetto rero kumubwira ngo natahe saa 2 natahe saa 3 yaba bored ku rundi ruhande gusanga abandi bana aho bari aho ngaho bagiye kwishimisha ugasanga nibyo ahisemo hari n'igihe baba batari mu bintu bibi barimo biganirira basangira ugasanga ntacyo bitwaye iyo bitari bwice imirimo ye cyangwa se bitari bumutere kwiyandarika ngo wasinde cyangwa se umukobwa ajye mu mico mibi n'umuhungu ajye mu mico mibi ariko ugasanga niba yahisemo kuva mu kazi ke yagera mu rugo agasanga niba adafite amasomo yo kwiga kajya gusanga bagenzi baho bari urundi ruhande ntabwo ndi bubigaye icyo dushima nuko urubyiruko rwinshi rumaze kwisobanukirwa iyo avuye mu rugo agenda azi ko niba ari ukunywa aranywa inzoga nkeya cyangwa se n'abagiye ntibazinywa yisangiye abandi ngo aruhuke mu mutwe wenda yiriwe muri banke yiriwe akora imibare byanga guhura ubundi bihura yagera mu rugo akumva arananiwe akavuga ati reka njye aho abandi bicaye nduhuke mu mutwe
ikiza rero cyajemo cyabyoroheje nuko nta mwana ukigenda ngo akomangira umubyeyi. Abana bose ubu ngubu basigaye bakura bari bujye kwibera mu mageto, kishyurira inzu yo kubamo, cyangwa se agafata undi mwana w'umukobwa bakabana, cyangwa se agafata undi mwana w'umuhungu bakabana kubera imirimo ye. Ugasanga rero iyo saa sita ya nijoro nta kimutwaye kuko ntawe ari bugende ngo akomangire. Ngayo nguko ni imibereho nyine y'uyu munsi, byose tuba tugomba kugira ngo gusa nyine tukiri aho ngira ngo hari abantu nabo bakwiye kwikunda. Uyu munsi niba utashye saa sita za nijoro uri bubyuke saa 2 ukaba wageze ku kazi cyangwa saa 3, n'ejo ukongera ugataha saa sita za nijoro, nawe urumva umusaruro utanga ukomeze ubunaniza umubiri. Niho hantu usanga abana barashaje imburagihe, wareba umwana w'umukobwa w'imyaka 22 ugasanga arangana nanjye w'imyaka 30 urumva, cyangwa wareba umwana w'umusore ugasanga arangana n'umugabo ubyaye 3 kandi akiri umusore. Kubera iki? Unaniza umubiri wawe, nkaho wakaryamye ngo uruhuke refreshinge ejo usubire mu kazi, ahubwo ugakomeza kunaniza umubiri, noneho bigatuma n'uruhu rwawe rusaza, bigatuma no mu bwenge bwawe ntacyo wiyunguye kuko ntiwabuhaye akanya ngo buruhuke buze gukora ibindi bintu bishyashya muri bwo. Ugasanga rero abantu bakwiye no kwikunda. Dukwiye kwikunda nibyo. Dusoze ku ngingo y'umuryango n'imibereho y'umuryango, turebe noneho twabihereyeho ko uri umuntu ukunda gutarama umuco, noneho muri aka kanya nabyita nko gutarama, ariko nanone si yo ngingo birimo. Tugiye kureba ku kijyanye n'ingingo y'ubutwari. Ku ngingo y'ubutwari turacyari mu minsi yo kwibuka intwari cyangwa se kwibuka abatabaye igihugu cyacu, kuko nta minsi ishize nyine n'ejo twabibukaga. Ubu turi mu ngingo rero n'ubundi turacyari muri uwo mujyo. Iyo tugiye ku ngingo y'ubutwari, kwibuka intwari nta nubwo bisaza. Uriya ni umunsi nyirizina washyizweho, ariko duhora twibuka ibigwi byabo. Yego, ndagira ngo noneho wowe uhita ugaruka utubwire ku bijyanye n'ubutwari. Ubu twavuye muri gahunda yo kuvuga ngo turi kwibuka, ntago aka kanya ntago abanyarwanda tugiye kuba intwari dukura igihugu muri ya mage cyarimo, kuko redi twavuyemo. Ahubwo ubu ngubu munsi umuntu wese ari gushaka kuba intwari mu bundi buryo, cyangwa se kugerageza nyine kuba intwari mu buzima bwa buri munsi, bitewe n'uko n'agaciro kacu n'ubutwari bwacu nyine niyo siroga turimo. Ubutwari kuri wowe bwumva gute, bwagerwaho gute muri iyi minsi? Ni gute umuntu yaba intwari? Ubutwari rero ngewe uko mbyumva, intwari zirahari zakoze imirimo y'ubutwari, ari nazo twibukaga ejo. Zakoze imirimo y'ubutwari, zirwanira igihugu, zikura igihugu mu mage, hanyuma zihasiga n'ubuzima. Izo zabaye intwari, kandi ibikorwa zakoze biragaragara, turabibona. Uyu munsi rero icyo navuga ku butwari, ntago abantu uyu munsi bakirwana intambara y'amasasu kugira ngo babe intwari, nubwo hari abazirwana ariko bo barahari. Twebwe nk'abanyarwanda, twebwe nk'urubyiruko, twebwe nk'abagore, icyo dusabwa kuba nk'intwari ni ukuba abarinzi b'ibyagezweho, ni ukugira ngo ibyagezweho bitangirika, bidasubira inyuma, ni uguhangana kugira ngo ibyo abatanze amagara yabo, ziriya ntwari tuba twibuka ziriya zose uko zingana, bitazongera bigasubira inyuma. Cyangwa se n'intwari zikirimo kurwana iyo ntambara yo kugira ngo hongerweho n'ibindi byinshi, ibyo byose bagenda bageraho bidasubira inyuma, bitangirika. Uko umunyarwanda wese agomba kuba intwari rero, ni uburyo bwo kurwana kugira ngo ibyagezweho tubirinde, kandi n'ibindi duteganya kugeraho nabyo dufashe uyu munsi abo dufite mu nshingano, kugira ngo tubafashe kubigeraho neza. Umunyarwanda wese mu butwari bwe afite inshingano yo kurinda ibyagezweho ndetse no kurwana kugira ngo n'ibindi dufite mu mpembero nabyo bigerweho neza. Tugira amahirwe y'abanyarwanda, dufite leta nziza itakibuza umunyarwanda wese kugera ku byo ashaka.
iyobowe na His Excellency Paul Kagame, aho buri munyarwanda wese atanga ibitekerezo by'ibyo ashaka kugeraho, aho umunyarwanda wese abyuka akavuga ngo no, amafaranga yanjye ngewe ndayashora muri ibi kandi akayashoramo, aho umunyarwanda wese avuga ngo ya ngewe narahohotewe kuri ibi ngibi ni mu ndenganure kandi bakamurenganura. Ngira ngo ahari tugiye kwinjira mu bihe byo kwibuka abacu bazize jenoside muri 1994. Abantu benshi muzaganira bazaguha ubuhamya, uzagenda wumva bakubwira ukuntu bari barabujijwe ibi, ntago bari bemerewe gukora ibi, ibyo bakoraga babaga bihishe kubera iki, ntago bari bafite access ku bintu byose bikorerwa umunyarwanda. Hari ibyo batabonaga, hari hohoterwa bakorerwaga. Uyu munsi rero umunyarwanda wese ushaka gukomeza kuba intware cyangwa se gukomeza ibikorwa byagezweho n'intwari twibuka n'izindi tugifite ubu ngubu zigikora ibikorwa by'ubutware, kuko dufite intwari zirimo zikora ibikorwa bikomeye by'ubutware. Umunyarwanda wese rero afite inshingano zo kurinda ibyagezweho no gukumira abashaka kubyangiza ndetse no gutera intambwe mu gufasha kugera kuri byinshi abanyarwanda dushaka kugeraho. Buri muntu wese yaba intwari, waba urubyiruko, waba umubyeyi, waba umugabo, waba umugore, waba umusore, waba umukobwa, waba n'umwana, buri wese yaba intwari mu kazi kakora cyangwa se mu buzima bwe bwa buri munsi. Nta kintu na kimwe waba urimo cyatuma utaba intwari. Nge wicaye ahangaha nkubwira ibi ngibi nimbikora neza kandi nkagerageza kuguha ubutumwa bwiza bukubaka, nabwo uzaba intwari. N'undi wese mu kazi kakora nagakora neza agatanga serivisi ye nziza kandi ku buryo bunejeje, nawe azaba abaye intwari. Icyo nacyo turacyanzuye uyu munsi nyine twabigize imvange, twese duharanire ubutwari. Yego, duharanire ubutwari. Narimvuze uyu munsi ikiganiro cyacu twakoze agatogose imvange ryo kuba ariko ntacyo bitwaye, iraryoha cyane. Ikirayi gitetse kivanze n'igitoki n'ibishyimbo n'imboga za dodo, kuri nge biba bibaye ibindi. Ariko ubundi ikirayi kirimo igitoki byaba akarusho gashyiramo n'imesa. Ntabwo ugira iki gitoki igitoki none miruka giteka nzahunga ngayo ngo imyumbati se cyane n'amateke amateke hoya, ariko imyumbati ni imbere cyane ni mwijuru. Ariko igitoki ntukirya basi surya akadegede. Yego. Dukomeze. Ese tugiye ku ngingo y'urukundo. Ku ngingo y'urukundo. Ndakubazana cyangwa uratubwira uko? Yambaza nta kibazo. Kuko ninjya kukubaza banza ndi bube nkurimise, ariko urukundo ndumva utari buva hano utarutubwiyeho. Urukundo se urashaka kumbaza ku rukundo se rw'abantu bakundana, urashaka kumbaza ku rukundo rw'abantu muri rusange? Urukundo rwa rusange turubwirizwa mu nsengero, tukarubwirizwa mu kiliziya. Buri muntu agomba gukunda mugenzi we nkuko yikunda. Iryo tegeko ugomba kubanza kwikunda wowe. Yego. Kuko baravuze ngo nkuko wikunda, nivuga ngo ni wowe mbere na mbere, yego, hanyuma ukabona gukunda n'undi muntu kandi ukamukunda nkuko ubyigirira. Nkuko nubwo bitananira ni igikorwa ngirana buryo. Gukunda ni igikorwa ngirana. Niba ngukunda nawe urankunda kandi none mbikore nkuko mbyikora, nkuko nanjye mbyigirana. Uvuga ngo niba nzi ko nta kora ikintu kimbabaza, reka nguhe nk'urugero rwihuse. Twese dukunda abana twabyaye. Umwana wabyaye niwe muntu ukunda mu ngero zose, mu magara yawe, mu byiza no mu bibi. Niyo hagize umukoraho wumva gukoze mu jisho cyangwa mu mutwe kugira ngo byumve. No kuvuga ngo rero utegekwa gukunda umuntu wese nkuko ukunda umwana wabyaye. Kubera ko buriya umwana wabyaye aba ari buzima bwawe. Rero buri uko nkunda Lionel nabyaye niko ntegetswe kugukunda wowe Jojo. Iyo ni ingingo yo gukunda muri rusange rya tegeko ry'Imana. Ntibuka ngo ni rya kangahe, ariko mu mategeko y'Imana harimo ko bitari rusange agiye kumbaza gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda ubwawe. Tujye ku ngingo rero y'abakundana b'iki gihe, ibyo twita couples. Uyu munsi usanga umuntu ari gukunda abantu batatu icyarimwe. Se buriya abasha kubikora nkuko twabibonye? Urumva urukundo rw'iki gihe rwabaye nko gukina igisoro.
aho sinzi niba warigeze ubona aho bakina igisoro aho umwe akoramo iwanjye muri salo kirahari ku meza ntashye niho nduhurira ubwonko kuriya rero ukina igisoro kuriya ubona aho umuntu afata mu gisoro n'undi mugenzi we batsindanwa azengurukisha hakaza kubaho ntebana ngarama ngewe niko mbona urukundo rw'iki gihe ni ukuvuga ngo cyangwa se nk'uko uzi ubona iyi mikoro ndimo kuvugiraho n'undi muntu uzaza nawe uzayimuha akayivugiraho ubu ntago ari umwihariko wanjye ngo nimara kuyivugiraho nyicyure mvuge nti mikoro ni yanjye reka nyicyure ahubwo n'undi mutumirwa uzaza hano azayivugiraho ngo kuko nsigaye ngereranya urukundo kubera ko uyu munsi usanga Jojo akunda Patrick ejo agakunda Eric ejo agakunda Manzi ejo agakunda Kanaka kandi byose akabikora neza umva ukuntu umuntu asigaye ari kiremwa gitangaje byose akabikora neza kandi abo bantu bose akunda gutyo ntibabimenye no kuvuga ngo rero niyo mpamvu nkubwira ngo urukundo rwabaye nk'igisoro ufata muri ziriya nka ukazengurutsa ukaza kuzengurutsa cyokora wagira amahirwe ukaza kurya ubwo nuvuga ngo ugize amahirwe nuwarushije abandi imbaraga akaba ari we bashyira mu mago niba ariko niko imvugo z'ubu zisigaye zivuga cyangwa akaba ari we bashyira mu rugo cyangwa se akaba ari we bavuga bati baha akanya kanini cyane ugasanga niwe nibura iyo babajije Jojo ngo ukunda nde apfa kuvuga Patrick kubera ko yakinnye za nka zigwa kuri Patrick nibura we aba ari we aga pourcentage kanini akaba ari we azasohokana nawe kuri Sevalent hanyuma abandi ugasanga arababwiye ngo narwaye simpare cyangwa se mu rugo haje abashyitsi simpare agasohokana na Eric nimugoroba kugira ngo Patrick atamubona urukundo rw'iki gihe rero ngewe ndugereranya nko gukina igisoro cyangwa se gukina amakarita bwane karya cyangwa seti nkurikije ibyo uvuze umuntu ashatse yavuga ko nta rukundo rukiriho rwanyarwo abarufite hari abarufite pe hari abarufite dushima usanga hari abakobwa akunda rwose cyangwa abahungu akunda ariko kenshi usanga kugira ngo muri iki gihe uzabone umuntu ukunda undi ahuze nuko nawe amukunda bashakane bagendeye kuri icyo kintu cyitwa urukundo ngewe mbona bisigaye bigoye niko mbyumva kuko ubu ngubu nsigaye mbona nkunda Jojo kubera ko afite ibi kandi ngewe ndanabyemera gukunda umuntu kubera ibyo afite ngewe ndabyemera kuko ibyo ufite nibyo byankuruye ndabyemera nta muntu ngewe njya nterubuye ngo yakunze umukobwa ngo yakunze umuhungu kubera ko afite amafaranga ayo mafaranga afite nyine yatumye bamukunda hanyuma ubwo nashira azikoca ngaho rero abo uzagerageze kubera ko ashaka urwo rukundo kubera ko yumva ashaka urwo rukundo azagerageza ayo mafaranga ntazashira cyangwa se bamukunze kubera ko ari mwiza uwo mukobwa wagukunze kubera ko uri mwiza uzagerageza ubwo bwiza ntibuzashira ujye ukomeza uburwanaho kuri iki kintu ndagira ngo duse nk'abajya inama turebye dusanze muri iyi minsi urukundo ni nka ya karita irya hose reka tubivuge gutyo ni nka ya karita irya hose noneho kandi rero urebye nta rukundo rwa nyarwo wavuga rugihari uvuge ngo ndashingiye uyu muntu yankunze koko tugiye kubana kuko yankunze umuntu ukeneye kubaka umuntu ukeneye kugira urugo ruzima yabwirwa n'icyo umukunda bya nyabyo ukurikije uko uyu munsi bimeze ni iyihe nama wagira umuntu se umuntu ugukunda ubundi wamubonera kuki ariko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo urukundo ruba mu bikorwa urukundo rudafite ibikorwa rwose ruba rupfuye gusa nanone utirengagije ko hari abantu baba bafite ibikorwa ariko nta rukundo bagendeye ku marangamutima yabo cyangwa se ku byo bashaka urugero hari umuhungu ushobora kugukunda akagerageza rwose akagukunda akabikwereka akanasipendinga akagusohokana akagukora ibiki ariko umutima we ugambiriye kuzajya aryamana nawe gusa abo nabo barahari ariko uwo nawe niyo mpamvu nkubwira ngo urukundo rugira ibikorwa umuhungu ugukunda igikorwa cya mbere atishimira nicyo kuryamana nawe kuko arabizi ko naryamana nawe kenshi bizamuviramo ibindi bintu bibi hanyuma ikindi umuhungu ugukunda agerageza akakurinda kubabara ibikorwa bye bikurinda kubabara
ntabwo kubabara ni iki, ntabwo guca inyuma, agerageza kwirinda abandi bakobwa kugira ngo atakubabaza, hanyuma agerageza kukurinda guhungabana. Kukurinda guhungabana ni iki? Nuvuga ngo ibikorwa bye byose biba bigaragaza ko adashaka ikintu na kimwe kikukomerekereza umutima, hanyuma abaho n'ibyo bikorwa twavugaga bijyanye nuko avuga ubushobozi. Abantu bajya banga kubivugaho, ariko urukundo rujyana n'ubushobozi. Iyo ukunda umukobwa umurinda ibibazo bijyanye n'ibyo ari bukenere. Urumva, iyo ukunda umukobwa ugera igihe ukamusohokana, ukamujyana ahantu hatuje, kugira ngo niba uzi kuririmba umuririmbire, niba uzi gutetesha umuteteshe. Kewe ibyo ngibyo njye mbwira abahungu ngo niba udafite amafaranga ari bujyane umukunzi wawe ahantu hatuje ngo umuririmbire, bishobora kutaba byiza, kuko ejo nakubitana na Elize uzi kuririmba azamutwara ajye kumuririmbira. Abakobwa rero akenshi usanga banakururwa n'akantu gatoya. Buriya bajya babeshyira abakobwa ngo ni ba materialiste, ariko mu by'ukuri ubu materialiste bwabo ntago muzi kubwitegereza ngo mububone. Ntabwo ari ibintu bihambaye. Reka ubu materialiste bw'abakobwa no gukunda ko umwereka ko utwo tuntu ufite ari utwi, urumva, cyangwa se wamuhaho. Akenshi nta nubwo abakobwa bafite urukundo nta nubwo bakunda ibya mirenge, ntago bakunda ngo umugurire izo modoka wivune wihambire uzigure, ntago bakunda ngo umujyane musohokane mu mahotera akomeye kubera ko udafite ayo mafaranga. Oya, abakobwa bafite urukundo rwa nyarwo bakunda utuntu dushimishije, utwo turabyo, uko kumubwira wambaye neza, uko kumubwira I miss you, uko kumubwira uri mwiza, uko kumubwira utwo tuntu usanga tugenda twongerekanyamo n'utundi tuntu tujyanyemo na capacity yawe, duke twongereyemo. Ariko akenshi umukobwa ugufitiye urukundo ntaga kuvuna ngo akubwire ngo ndashaka kujya kungurira Benz kubera ko azi ko ntufite amafaranga yo kuyigura. Ntabwo akuvuna ngo akubwire ngo ndashaka kunjyana Marriott kubera ko arabizi ko ubushobozi bwawe ntago bwamujyana Marriott. Ubushobozi nubwo mu nganje, nubwo aho ubona ushoboye ni hagusaba. Umukobwa ugukunda utari bukuvune, icyo abona ushoboye kumukorera n'icyo agusaba. Ariko kandi nanone twe gushyigikira umuco wo gusaba, abakobwa ntago bakwiye kubaho basaba abahungu. Oya, gerageza wigirira ibyawe, kandi rero niba unafite ubushobozi nawe rimwe na rimwe mu gute ngo nkusohokane kujyana ahangaha. Nkurikizaho kuki byabaye umuco wo kumva ko umusore ari ugomba gusohokana umukobwa, ari ugomba kumuha utwo gift. Se izo care dushaka bo ntago bazikenera. Urumva ni wa muco twakuriyemo, uko tuzi ko abakobwa twebwe tugomba kwicara tukabwirwa byiza gusa cyangwa tugakorerwa byiza gusa. Umuco wo kumva ko tugomba gushyigikira n'abahungu, niba ufite amafaranga ukabwira n'umusheri wawe uti ngwino tujyane, nkujyane rugero ku nganje tugende bagutaramire, wagerayo ukishyura. Cyangwa se sheri wanjye ngwino tujye Marriott njye kukugurirayo akawine cyangwa se amazi cyangwa se ikindi kintu, nawe ukabikora kubera ko wumva nawe umukunda, kuko wumva ubwo bushobozi bufite. Ntabwo umuco wo guhabwa care cyangwa kwitabwaho ari uw'abahungu gusa. N'abakobwa bafite kwita ku bahungu. Hari umukobwa wigeze kumbwira ngo nigeze kugurira umuhungu ururabo, ariko bari banyishe. Ndamubaza ntibaguhoye iki? Ati barambwiye ngo nta mukobwa umuhungu ururabo. Urumva ibyo ni imyumvire ipfuye. Yego kera tuzi ko umukobwa ari umukobwa urangwa n'isoni, ugomba kwicara hari agatereka amaso bakamukorera ibi, ariko byarahindutse. Uyu munsi nanjye iyo nkunze umuntu ndamubwira nagukunze cyane, kandi umuhungu akabyakira cyangwa akabyihorera. Ni kimwe nuko rero nshobora kujya hariya nkabona ipantaro nziza yaryohera umukunzi wanjye, nkagenda nkayigura nkashyira gift umukunzi wanjye. Iyo ukunda nta mupaka, waba uri umukobwa waba uri umuhungu nta mupaka. Ariko iyo udakunda nyine habaho umupaka. Yes. Umuntu wese yemerewe gukunda, kandi nabwo wemerewe gufata neza ukunda. Ntabwo bihari w'abahungu gusanga abakobwa twicare twebwe tubigirirwe. Twatangiriye kuri iyi ngingo tuvuga ko ni igikorwa ngirana. Gukunda ni igikorwa ngirana. Ndagukunda nawe ukankunda, mugakundana, noneho bikabyara umusaruro. Mu gukundana rero niho hahandi
twese dukeneye keya wumva ukeneye nanjye nizo nkeneye izo akeneye nanjye ahubwo Jojo reka nkubaze ikibazo nanjye wavumbura ute ku muhungu atagukunda wabwirwa n'iki ku umuhungu uhora akubwira ndagukunda ariko mu by'ukuri atagukunda afite ibyo agambiriye ni ibihe bimenyetso byakwereka ko atagukunda? Ubwanjye bishobora kuza kuba biri buze guhita bitandukana nuko undi wese ashobora kuba yabitekereza ariko njyewe umuntu utampa umwanya ntabwo yaba nkunda. Wa muntu ntabonye azambona kubera ko wankeneye ngiye mukeneye simubone ariko we yakumva nkeneye akaba ari bwambwira ati se sheri ko ngushaka uwo rwose Imana izamutembereza imutembereze bwanjye mbarumva wa muntu utaguhaye ku bwawe umuntu ugukunda ni uwaguha umwanya nkuko nawe wumuha nawe akawuguha kuko hari igihe usanga umusore ari kwihugiraho ari gushaka amafaranga nibyo bya bindi bavuga ati hari bwo wakeneye telefone ngo uyibure hari bwo wakeneye kujya ukabura tiketi hari bwo wakeneye umwenda ukawubura akitwara gutyo kubera ko azi ko hari ibyo aguha cyangwa se agomba kugwa akabyuzuza ariko atagubonera umwanya ngo muganire akumva wowe waza kumureba akavuga ati ngwino wowe wamubwira se ko ngushaka ntaboneke Imana izamutembereza rwose Imana imukurinde niba ubiziririza Imana imukurinde kuko urumva wowe ukunda umwanya niko wimereye ukunda umuntu ugwa time wowe se ntabwo ukunda twa tugambo tusize umunyu none se umwanya n'uwiki mbashaka kugira ngo asigirize ambo basore rero murabyumva Jojo niba umushaka utangire ukore mu nganzo kandi umuhe umwanya umukobwa wanjye rwose akeneye umwanya akeneye n'umuntu ukora mu nganzo ngaye nguko n'ibiganiro n'ubundi dukomeza tugenda tugarukaho gusa nyine Jojo urukundo ruraryoha abantu bagiye bakunda abantu mujye mukundana urukundo ruraryoha iyo hatarimo guhemukirana iyo hatarimo uburyarya ntakubajije kuri iki kintu abantu hari umuntu usanga yarahemukiwe kenshi mu rukundo wasanga yarahemukiwe mu rukundo none akaba atakizerera mu rukundo akavuga nta muntu ngikunda akaba ari bo babandi ahubwo uri buze gusanga wa mugani wawe urukundo barufashe nka ya karita irya hose imwe irya hose akavuga uriya naza akambwira ndagukunda nura akambwira ndagukunda nzagumana nabo niga uburyo mba managing bari abantu bo babihiwe mu rukundo bagatuma bitwara kuriya bo turaza kubavuga buriya rero ubundi baravuga mu kinyarwanda baca umugani ngo ntawe utinya ishyamba atinya icyo bahuriyemo yego Jojo gukunda biravuna ngira ngo urabizi gukunda biravuna gufata umuntu ukamuha umwanya wawe ukamwimika mu mutima wawe ukumva niwe uruta abandi bose hanyuma bikaza kurangira uwo muntu ubonye ko ari ubaye nyambere mu kuguhemukira bigutera igikomere gituma n'undi wundi uri inyuma ye wakwikundiraga naza kongera kumva ko uwo muntu byaje kuvuga se n'ibiki nta gitandukanye akenshi usanga abakobwa bavuga ngo abahungu bose ni kimwe cyangwa ngo abagabo bose ni kimwe usanga abagore batandukanye n'abagabo bavuga ngo abagabo bose ni kimwe oya icara utegereje uzaza akaguha urukundo kandi rwanyarwo urukundo rwawe rurahari wenda ikirimo kuducanga no kumenya ngo rurihe cyangwa ruzaza ryari ariko urukundo rwawe rurahari rwanyarwo waba uri umugore washegeshwe n'agahinda watandukanye ukagira agahinda urukundo rwawe ruzaza kandi wishimye waba uri umukobwa uhari uri mukuru wenda waragize amadeception menshi ntabwo uragira ku wawe urukundo rwawe ruzaza kuko buri mugore cyangwa buri mukobwa Imana yaremye yamuremeye urukundo yamuremeye uzamukunda akamukundwa akaza rero nturambirwe ntubabare ntubone umaze guhura n'amadeception menshi ngo wumve uriyanze reka da hariho n'abandi bababara gutyo ugasanga arimira ahubwo urukundo rwe cyangwa se ari mu mwanya akaruhunga ngo sindi bukunde Patrick ngo kuko ngo mu minsi ishize ngo ibyo Eric yankoze ndabizi reka da Patrick atandukanye na Eric wikiyima amahirwe reka Patrick agukunde wasanga ari we wawe ngaye ngoko ni indi ngingo nayo twaganiriye kuri byinshi bitandukanye ndetse turi no kugera
tugenda tugera ku musozo ariko nkuko bisanzwe hano kuri Tuti Jojo TV mbere yuko dusoza tubanza guha umwanya umutumirwa wacu akabanza gusa nk'ujya inama cyangwa se kugira ibyo abwira abanyarwanda muri rusange mu buryo bwo kujya inama. SP uyu mwanya n'uwawe ugiye kutugira inama noneho nka sosiyete nyarwanda, wavuga ngo ndayigira urubyiruko, wavuga ngo ndayigira imiryango yubatse, wavuga abo uhitamo kugira inama nabo ngabo kandi baraza kwiyumva ndetse banezerwe. Ibyo ari byo byose iyo tuvuze kugira ngo umuryango nyarwanda ugende umere neza cyangwa umunyarwanda muri rusange umere neza, usanga ari ibintu abantu bahuriyeho, yaba abana, yaba abasore, yaba inkumi, yaba abakuze, amajigija cyangwa se abamaze gusaza, usanga twese duhuriye ku bintu bimwe, ibintu byitwa gukunda amahoro. Inama natanga umunyarwanda wese yifuriza mugenzi we amahoro. Yego. Niba uzi ko ukunda kunezerwa, niba uzi ko ukunda amahoro, niba uzi ko ukunda uguha ubuzima, nawe butange kugira ngo nawe ubone, banza utange. Buri umuntu wese utanga aranakira. Wikumva ko wabangamira umuntu, wikumva ko wabuza amahoro mugenzi wawe. Kugira ngo twubake iki gihugu nuko tugirirana amahoro, nuko tugirirana ubumwe. Wabona mugenzi wawe ukishimira uko ameze, wabona umwana ukishimira ko umwana uri bumukosere miri bakagira iterambere, wabona umugore mugenzi wawe ukishimira uko ameze, tukishimirana nk'abanyarwanda kuko nitwishimirana tuzafatana umurunga hanyuma bitume nuza kuducamo kabiri bitari bukunde. Nakoze cyane. Ngayo nguko ni inama twagirwaga na SP, ni inama nziza cyane, inama zo gukunda amahoro no gukunda kubaho neza, kuko n'ubu ufite amahoro uzaba ubayeho neza, uzaba ubayeho nta kidobya, nta n'ikikubangamira. Ni sosiyete nyarwanda tugerageza kubaka kandi dushaka kubaka mu buryo bwiza ndetse buciye mu mucyo kandi buri ku murongo, buri wese yakwifuriza mugenzi we. Atwibwira yamaze kutwibwira amazina ye n'ubundi nkuko yayagarutseho, ariko ndagira ngo tugaruke ku cyuko tugomba gukurikira Imbumbe TV, tugakora subscribe, tugareba ibiganiro, tukabisangiza n'abandi, kuko bizatubera umugisha, bizatubera byiza, kuko tuzakura inama z'ubuzima, tuzahakura inama z'iterambere. Bibe byiza rero ko twabikurikiye buri munsi, kubera ko ngo burya ngo biryoha bisangiwe kandi biba byiza, ngo akagaruka burya niko keza kuruta kagiye kagahera. Kuhakurikira rero ugakora subscribe bizatuma biguhora mu matwi no kubyumva, ndetse n'inama nk'izi ngizi amaze kuduha, ibiganiro byiza nawe abayatumiyemo abatumirwa tuzarushaho kugenda tubyumva, ndetse n'abantu bafite ibikorwa bakora, abantu bafite aho ibyo bagezeho rwose badutumire ku Mbumbe TV, udutumire, haba hariho nimero yanjye. Niba ufite ibintu bizima wagezeho ushaka gusangiza abandi kugira ngo bigire icyo bibafasha, udutumire, cyane cyane ku bijyanye no kwiteza imbere. Udutumire rwose tuze tuganire nawe kugira ngo ugire icyo ufasha. Njye mbwira abantu ngo aho wageze byafasha undi muntu kuzamuka aho wavuye, kuko aho wavuye hari abandi bantu bakiriyo. Abo bantu bakiriyo rero bagirira ibambe ubafasha mu kubaha ubuhamya no kubereka inzira waciyemo kugira ngo bazamuke. Ngayo nguko mwumvise ibyo muzagenda muhasanga, mwumvise kandi ko n'umwanya mwiza wo kumenyekanisha ibikorwa byanyu, mubisangiza abandi ndetse mubaha inama munabahugura. Ni Imbumbe TV, twese dukore subscribe. Buriya na Tuti Jojo TV yakoze yo subscribe, uzajye urebe nibugira ngo ndakubeshya, uzabibona. Hanyuma tugeze ku musozo wacu w'ikiganiro, tubashimira mwese muba mwabanye natwe kandi mugakunda ibyo dukora, mugakomeza kudushyigikira, mubyumva, mubibwira n'abandi, ndetse mukora like ndetse na share. Turabashimira twivuye inyuma. Ndongera kukibutsa ko aho dukorera ni hano mu mujyi muri Car Free Zone, aho Imagination Nature Studio ikorera. Nkubwira ko tubaha amafoto y'uburyo butandukanye, yaba ayo waje kwifotoreza hano muri studio, yaba ayo mu birori byawe bitandukanye, mu bukwe, muri anniversaire. Amafoto meza
nawe urumva ko arimo arabivugaho ko yifotoje nawe yabonye ibyiza byacu. Nawe rero ukeneye kugira urwibutso ubika iwawe, ushobora kuba ukeneye amafoto yo muri cadre, ushobora kuba ukeneye amafoto ya passport, ushobora kuba ukeneye amafoto y'uburyo bwose butandukanye, uraza kuyasanga hano muri Imagination Nature Studio. Nyabuna ngwino duteze imbere, natwe tuzagukorera ibyiza kandi uzishima hamwe n'umuryango wawe. Nari tuti Jojo TV n'ubundi nta gitandukanye, ariko amazina yo mumaze kuyamenyera ni Tumukunde Joseline cyangwa se Jojo, bitewe n'icyo ushaka kumenya gitandukanye. Amazina yanjye nayo ngayo. Ngaho rero tubane gatanu ku kandi, nkubwira ko kuri kamera haba hariho Elze, twamaze kwemeranya ko nawe agomba kujya rimwe azaca hano abiyereke isura ye n'ubwo ikanganye mu kameramani buri ariko ntibaturira mu mibare, ntabwo bajye bagaragara, hari igihe azaza. Ndetse na neza nawe aba habaye gatanu ku kandi, video nziza mubona gutya zisa gutya nawe aba yazigizemo uruhare by'umwihariko. Ariko noneho tukagira uwitwa Regis, nawe tuba turi kumwe cyane ku bijyanye n'amafoto meza aba hari, ndetse kandi ku bijyanye n'uko mubona hano hasa nawe aba yabigizemo uruhare. Ciao ciao, byose nakagaruka. Mwakoze cyane.